twongere tubasuhuze rero mwese aho muri mu gihugu hagiye hatandukanye, twongere tubabwire tuti aka ni kukanya twongeye kugaruka hano kugira ngo twongere tubagezeho amakuru ya showbiz agiye atandukanye avugwa hano mu Rwanda. Rero kuri uyu munsi rero The Screen Stars yabateguriye akantu gatoya cyane twavuga ku bamisi bagiye baciye igihe ndetse n'uburyo twiteguye kwakira Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2020 muri Vision of Rwanda. Rero tudatinze nk'uko twabibabwiye, rero nta kindi bigusaba mbere y'uko ukomeza kumva ikiganiro twaguteguriye cya Nyampinga. Ubanzwe kanda subscribe kuri The Screen Stars ubundi ugakomeza kugenda buri gihe ukurikirana amakuru yose tukugezaho. Tinzerere reka duhere kuri Nyampinga w'u Rwanda ubwo yatangiraga kuvugwa hano mu Rwanda, ubwo Nyampinga w'u Rwanda batangiraga kugenda bahiyuhiza hano mu Rwanda bitarimenyerewe kuva mu mwaka w'2009 ubwo Bahati Grace yatubwaga kuba Nyampinga w'u Rwanda, akaba byarabaye ibihe byiza mu banyamatwi y'Abanyarwanda ndetse no kubikunda cyane. Ibyo byatumye rero Bahati Grace yegukana umwanya wa Nyampinga w'u Rwanda, byaje kumuhera n'amahirwe dore ko yaje gukundwa cyane n'abantu batari bakeya, aza no gukundwa n'umustari ari twakita Kate Gavio, baje gukundana baza no kubyarana n'umwana, ndetse ntabwo byigeze binavugwa cyane mu matwi y'Abanyarwanda neza ko Nyampinga w'u Rwanda se ni gute yabyara ari Nyampinga w'u Rwanda. Ariko Bahati Grace yagiye agaragaza bimwe mu bigaragaza koko atakiri Nyampinga w'u Rwanda, ahubwo ye manda ye yarangiye. Ibyo ni byagiye bivugwa cyane kuri Nyampinga w'u Rwanda Bahati Grace. Ntabwo turi mu mutinde w'uko n'umunsi twabateguriye ba Nyampinga bose bagiye baba ba Nyampinga w'u Rwanda. Tunyaruke mu mwaka w'2013 rero, mu mwaka w'2013 na Nyampinga twagize yagumye ari Bahati Grace, dore yuko byaje no guhwihwiswamo ubwo Bahati Grace yabonaga imanda yitinze kandi mu by'ukuri yarashakaga gukomeza kwiga, nyuma dore ko haje kugaragaramo amakimbirane y'abaterankunga ndetse no kubura abaterankunga Miss Rwanda. Rero mu mwaka w'2012 nibwo ukoje banke yaje gufata iki gikorwa ifatanyije na Miss Rwanda Company, ubwo baje gutegura Nyampinga noneho y'umwimerere baza kongera kubishyira ku murongo, dore yuko ku itariki ya Desembre aribwo Nyampinga wa 2012 yamenyekanye. Uwo nta wundi ni Aurore Mutesi Kayiranga wabaye Nyampinga w'u Rwanda asimbuye Bahati Grace wari uruho mu mwaka w'2009. Rero uyu Nyampinga Aurore Mutesi Kayiranga yaje agaragaza ibikorwa bigiye bitandukanye, dore ko Aurore wabaye Miss w'u Rwanda yakunzwe cyane ndetse agakora n'ibintu bigiye bitandukanye byatumye akomeza agenda avugwa muri showbiz yo mu Rwanda. Nyampinga Aurore ni umwe mu bakobwa bitwaye neza mu mico myiza ndetse no kugaragara cyane muri entertainment mu mwaka w'2012. Rero Nyampinga rero Aurore, dore yuko nyuma yaho yaje kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo yaje no gukundanirayo n'umusore mwiza cyane w'umufotografe, ubu ngubu akaba ari nawe bari no kubana kugeza ubu ngubu. Aurore twakubwira ati congratulations kuba wayabashije guhiga agahigo kawe wari warahize. Tunyarukire rero umwaka w'2013, ubwo nanone na Nyampinga twabonye, nyuma yaho haje guturwa Nyampinga w'2014 we Colombe akiwacu Miss w'u Rwanda mu mwaka w'2014, nawe akaba ataragaragaye cyane muri showbiz, ariko mu bigendanye na Jenique akaba yaragaragaye cyane mu kukundwa n'abantu kuri Instagram ndetse n'izindi social media zigiye zitandukanye. Rero Colombe akiwacu ni umwe mu ba Miss mu Rwanda nabo bagaragaje discipline nziza, dore ko nta bintu bibi byagiye bimuvugwaho kugeza manda ye irangiye,
uyu niwe twakita Colombe akiwacu Miss Rwanda umwaka wa 2014 naho umwaka wa 2015 Miss Rwanda yarakomeje ndetse icyo gihe yari imaze no kugera kugwego rushimishije aho twava mu mwaka wa 2019 uko Nyampinga yari imeze kugeza no mu mwaka wa 2015 hari ibintu byinshi byagiye bihinduka mu mwaka wa 2015 rero Colombe yaje gusimburwa na Doriane Kundwa ubwo Doriane Kundwa yabaye Miss Rwanda mu mwaka wa 2015 asimbuye Colombe uyu rero Kundwa nawe ni umwe wa Miss bagiye bagaragara nk'aba Miss bifotoje neza fotogenike ndetse anakundwa cyane ubwo uyu Doriane Kundwa yajyaga kuri Miss Rwanda yabaga Miss w'u Rwanda abantu benshi nago babyakiriye nk'uko babitekaga bitewe n'uko atari mu bakobwa batanu bahagaraga amahirwe yo kuza kuba Nyampinga w'u Rwanda umwaka wa 2015 rero aha ni uwo rero twaje kuvugira tuti ese mu mwaka wa 2016 noneho ho Nyampinga izahinduka gute turi ku mwaka wa 2015 abantu nabo bavuze bimwe ndetse hazamo n'urujijo mu bafana ba Nyampinga w'u Rwanda ndetse no mu batanga amanota abantu twakita ba judge batanga amanota nago byigeze bashimishwa cyane n'uburyo n'ibyavuye muri results zatanzwe mu mwaka wa 2016 rero ku ikubitiro mu bakobwa 15 uwo twakita Jolly Mutesi nawe azahiga abandi bakobwa 20 muri abo bakobwa 20 havuyemo 15 ari naho Mutesi Jolly yaje kwegukanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda ubwo yabaga Miss Rwanda 2016 rero Mutesi Jolly nawe ari mu bakobwa bavuzwe cyane nk'uko Aurore yavuzwe bitewe n'ubwenge ndetse n'uburyo yasubizagamo ibisubizo bye ku mu gihe yari gusubiza kuri stage bibazo bamubazaga abajaji rero uyu Mutesi Jolly ari mu bumwe mu bakobwa bafite ubwenge kandi arabibonye dore ko yarangije n'amashuri ye yisumbuye muri King David ndetse ari no ku mwanya wa mbere afite amata meza cyane ibyo ni bimwe mu bigaragaza ko Nyampinga w'u Rwanda abari abakobwa bafite ubwenge bafite ubwiza ndetse n'uburanga rero Nyampinga 2016 Jolly Mutesi nago twamutinda kuko no munsi twabateguriye ba Nyampinga bose kuva mwaka 2019 kugeza mu mwaka 2019 tuvuye mu mwaka 2019 turanyarukira rero ku mwaka 2017 wabaye Nyampinga w'u Rwanda hano mu Rwanda tuvuye kuri Mutesi Jolly wabaye Miss Rwanda 2016 harakurikiraho rero uwo twakita Iradukunda Elsa akaba ari wabaye Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka 2016 nawe dore ko ariwe waje atagaragara cyane ni showbiz kimwe n'abandi bagenzi be bagiye bamubanziriza bamwe na bamwe rero uyu nguyu ariko nawe hari igikorwa yateguye hano mu Rwanda cyo koga muri piscine cyangwa abantu bakora amarushanwa yo koga mu mazi ya piscine dore ko ari cyo gikorwa cyagiye kimugaragaraho ndetse kinafatika kizima hano mu Rwanda yaba yarateguye ni kimwe rero cyamuhesheje amanota kuba n'ubu kugeza n'ubu ngubu Nyampinga Iradukunda Elsa akaba akivugwa bitewe n'uko yateguye icyo gikorwa n'ubu kikaba cyarabaye successful kikaba kigikomeza kuba hano mu Rwanda yabitewe inkunga na Koje Banki dore ko nayo marushanwa buri munsi ahora aba rero akaba ari Liliane Iradukunda umwaka wa 2018 niyo yabaye Miss w'u Rwanda ubwo Liliane Iradukunda rero yabaga Miss w'u Rwanda yatunguye abantu benshi cyane turi kuyarari mu bakobwa nawe bake batahawaga amahirwe mu bintu bigaragara niko Nyampinga w'u Rwanda aba atazwi cyangwa abantu baba bakeka cyangwa baba bahaye amajwi yabo cyangwa baba bahaye ibyizere byabo atariwe uba Nyampinga Liliane rero Iradukunda yarangirije muri APADE dore ko nawe yari yarize ibintu bya tourism ndetse akaza no kugaragara mu guteza imbere ubukerarugendo bw'u Rwanda nawe akaba yaragaragaje imikorere myiza dore ko ari nabo igihugu gishaka ku mukobwa mwiza mutoya ufite ubumenyi ndetse no guteza igihugu cye imbere rero akaba yari afite projet igendanye no guteza imbere ubukerarugendo reka tuve rero kuri Liliane Iradukunda tunyarukire mu mwaka wa 2019 rero akaba nawe ari umukobwa watunguye benshi uyu mukobwa ninde uyu mukobwa rero wabaye Miss w'u Rwanda mu mwaka wa 2019 ari nawo mwaka turimo wowe nawe undi mwiza Megan akaba ari wabaye Miss w'u Rwanda mu mwaka wa 2019 uyu nawe yatunguye abantu benshi nk'uko abandi bagiye batungurana dore yuko mu gihe yari ari kwiyamamariza kuba Nyampinga w'u Rwanda yarahatanye n'umukobwa utari woroshye cyane muri entertainment wavugwaga cyane wahabwaga amahirwe menshi cyane Josiane ari mu bakobwa bakunzwe ndetse nanjye ubwanjye natekerezaga ko ari bushobora kuba Nyampinga bitewe n'uko yari afite igikundiro ariko Josiane byarangiye mu gizemo popularity ni mwiza Megan aza kuba Nyampinga w'u Rwanda
dutegereze nyaminga w'u Rwanda mu mwaka 2022 tumutegereze ese we azabaze azaza afite akahe gahigo karusha nyaminga banyaminga bandi bose bagiye batambuka nakide rero bigusaba biragusaba gukanda subscribe kuri The Screen Stars ubundi ukaje ukomeza ukurikirana makuru yacu yose ya showbiz tukugezaho yaba muri football yaba muri music yaba muri film yaba muri entertainment tukagutegurira makuru ndetse tukakugerezaho kugiye yizewe ndetse agendanye n'umustari wese wifuza ibyinanye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi tuzaya tugenda miss mike yiri imbere uko muzagenda murushaho kuba benshi badukurikirana kuri channel yacu ya YouTube niko tuzagenda turushaho natwe kubashakira ibyiza gusa ndetse tunabateza imbere mu bintu byose bigiye bitandukanye yaba mu bwonko yaba mu ni bwisi ndetse n'ibindi byose. Stay in touch, ndabakunda cyane. Bye bye.